Mumeze neza kuri The Zoom TV 24 kabisa, mukamwakande subscribe, mwe mutarakanda subscribe. Umukobwa mwatangiye kumubona, benshi mwatangiye kuba mwibaza ngo ni uwahe. Murabizi ko hari inkuru yasakaye ku bitangazamakuru byinshi bitandukanye, ndetse ariko yarivuye kuri ino channel yacu ya The Zoom 24 y'umusore witwa nde? Umusore witwa Ambulance. Ambulance bavugaga ko yapfuye cyane, uyu munyamakurukazi wo kuri Family TV. Ngira ngo nawe iyo nkuru nawe warayibonye. Uko bisa kose, wabyakiye ute nyuma yo kubona ko umusore Ambulance agukunda urukundo rw'akataraboneka? Ngewe ukuntu nabyakiriye, hari ukuntu umuntu agukunda byibuze kubera ko yakubonye inshuro nyinshi, kuko ubona inshuro nyinshi, ngewe ntabwo nasobanukiwe neza niba ari urukundo uru nguru rw'abakundana bagakora ubukwe, cyangwa se ari ukuvuga ngo yankunze kubera yambonye ndi mu kiganiro, cyangwa ukomeza. Ibyo ntabwo nigeze mbisobanukirwa, gusa nabishaka azaza nsuhuze rwose. Ngewe mba mpari 5 kuri 5 kuri Family TV. Yes, ariko se ajya avuga ngo ajya kubona, ngo ajya gutegereza buri gihe uko uje mu kiganiro, koko nibyo? Wewe uramubonana n'umunsi n'umwe? Ngewe ntakubeshye rwose, ntabwo ndamubona. Ngewe narabyumvishe gutya bivuga, ariko aho ntegerereza ngewe yonje mu muhanda mbona abantu benshi batandukanye, we ntabwo ndamubona. Niki wenda aramutse se muhuye akavuga ati: "Ngewe ndifuza ko twakundana"? Arifuza ko twakundana? Turamutse duhuye, hari igihe umuntu aba afite umukunzi. Ndabizi ko abantu bose hano muri Kigali abenshi baba bafite abakunzi, kandi uwo mukunzi waramukunze mbere y'uko wamumenya, ari inshuti bisanzwe, nabyemera tukajya duhura, akansuza, akavuga ati: "Naragukunze bitewe n'uko umeze." Ariko rwose Didasi Ambulance, Ambulance hagati aho umuhaye rendez-vous kugira ngo azaza kureba ibintu. Muhaye rendez-vous, nkora akazi kuva saa 1 kugera saa 12. Aje Family TV ntabwo yambura. Ukimara kubona ikiganiro, uragikurikiye, uko bisa kose wumvishe bimeze ute? Ni iki wumvishe cyangwa gutangaje wenda yavuze kumva nawe biragutunguye? Njyewe ikintu cyantunguye, ntabwo nari nzi ko umuntu antegereza amasaha agera ngo muri angahe, kuva saa 11 za mu gitondo kugeza igihe nziye. Impinduka zibaho, nshobora no kujya kuri tele ntigeze ngera hano, ariko nkumva ngo umuntu yantegereje. Njyewe byarantangaje nyine, gusa nza kwifata kubera ko biterwa n'amarangamutima y'umuntu. Ndavuga ati: "Okay, nta kibazo, buriya niko yabyumvishe," nanjye nyine ndatuza. Turakubona, ariko n'umukobwa mwiza cyane. Ngira ngo mukande subscribe kuri YouTube channel yacu kugira ngo muzajye mubona n'izindi video mutasanga ahandi. Tukaba twasubizaga abafana mwese mwa The Zoom TV 24, mwakomeza kugenda mutubaza, muzatuzanire koko uwo mukobwa wabonanye cyangwa se umunyamakuru Ambulance yakunze cyane. Twamubazanire, mwamubonye namwe, n'umukobwa w'ubwiza burangaza kabisa. Subscribe kuri YouTube channel kugira ngo uzajye ubona n'izindi video utasanga ahandi. Nanjye reka ngushimire kuba wemeye ko tuganira. Nawe ndagushimiye cyane kuba ungejejeho amakuru menshi ntarinzi. Ubu iyo nayo ni iyindi nkuru. Sawa, tugushimire cyane. Nawe wakanze subscribe? Njye nakoze subscribe kera, nari umuntu wa 200, none subscribe dufite abantu bagera ku 5100. Oya. Urumva ko- Uribeshye mu mibare, barenga 18,000. Barenga 18,000, ni abantu benshi cyane. Yes, subscribe for more video. Bye bye, ciao ciao. Didasi na Amiela, ubundi ngo bakwita andi amazina yombi? Amiela Pinki. Pink, umugore wa Ambulance. Oya, ukanda kuri Instagram ukabona Amiela Pinki. Yes, Amiela Pink, mujye kuri Instagram kugira ngo mukomeze kubona amafoto y'uyu mustar wakunzwe cyane n'umusore. Bye bye.